Ngo zitwikiriye, ngo kandi zimeze nk'iziriho umuriro, ngo bakabona izindi ngo zijimye, ngo kandi nta gisenge kirimo, ngo bareba bakabona abantu baryamye kandi bo baciye hejuru. Noneho ngo baza gukora ubushakashatsi, ngo basanga izo ngo ziba zitwikiriye kandi zicanyeho umuriro ngo ni iz'abantu barara basenze. Ngo baza gusanga izo ngo ziba zitwikuruye ngo kandi ziri mu mwijima ni iz'abantu batajya basenga na rimwe, nta protection bafite, nta burinzi. Niyo mpamvu buriya na ba Karebu na ba Yosuwa bari barabisobanukiwe. Muribuka ijambo Yosuwa yabwiye Abayisiraheli, we na Karebu? Yarababwiye ngo erega buriya ngo ntacyo kubarengera, iyo ashaka ari kuvuga ngo ntawo kubarengera bafite, tuzabarya nk'umutsima ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Mu yandi magambo biravuga ngo ubwo Uwiteka yaje muri runo ruhande, ntabwo ari muri ruriya. Ubwo atari muri ruriya, nta burinzi bafite, bariya tuzabarya nk'umutsima. Haleluya! Iki rero ni ikintu mugomba gusobanukirwa. Abantu benshi muragenda mukaryama nk'ihene, mukaryama nk'inka, ukagenda gusa ukareba televiziyo, ukumva radiyo, noneho haje na za smartphone, warangiza ugahirima nta protection ushyize ku rugo rwawe. Ariko Yesu yaratwigisha, aravuga ngo nimujya gusenga ujye uvuga ngo ntimuduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi. Ushyire protection ku buzima bwanjye. Nubyuka mu gitondo, do the same, ubwire Imana uti ndahagurutse, shyira uburinzi kuri jye n'urugo rwanjye n'abana banjye n'ibyanjye byose. Shyireho uburinzi, uhamagare uburinzi bw'Imana kuko yarabudusezeranije. Amasengesho y'urugamba ahamagara uburinzi bw'Imana, sibyo? Kuko nyuma yo guhamagara Edeni, tugomba no kuyirinda. Niba wasabye umugisha, ukaba wisabiye umugisha w'ubuzima buzima, ukaba wisabiye umugisha w'imibanire myiza n'abandi, ukaba wisabiye umugisha, saba n'uburinzi bw'Imana ku munsi wose. Haleluya! Ariko niba mwabyumvaga nyamara, kuko nimwitegereza neza muri Bibiliya hari abantu bari babizi. Mwibuka mu gitabo cy'Abami cya kabiri, hari igihe Elisa yari hamwe n'umugaragu we, noneho rero ingabo z'Abasiriya ziraza zirabagota, zirabagota kabisa, kuko umwami w'Abasiriya ngo yakoreshaga inama n'abasirikare be. Noneho inama bagiye zose zo gutera umwami w'i Samariya, umwami wa Isirayeli ngo akazimenya. Bukeye umwami akoresha inama y'abasirikare bakora, ndagira ngo mumbwire, ninde muri mwebwe utuvamo? Inama twakoze zose, strategy twakoze zose, tukajya gutera aduyi yazimenya, ninde utuvamo, ninde utuneka? Baramubwira ati erega wikwirushya ngo ushakishe, ntawe utuneka, ariko hariya hantu i Samariya bafite umuhanuzi, inama zacu abazikurikirira ahantu tutazi, tumara gukora inama agatanga ripoti ku mwami. Ngira ngo wabivuze yari ashinzwe intelligence, kuko burya agomba kuba yari afite umuntu iwabo aho ngaho ku mwami w'i Samariya, umwami wa Isirayeli, agomba kuba yari afite abantu bamuha information, akamubwira ati twabimenye, ibyo murimo gupanga byose nimushaka mubireke, twabimenye. Bakavuga ati aba ubwo ngubwo baragendera kuri bya bindi by'ejo, ntibazi ko twapanze iyindi bipangu. Baza bagasanga koko za nama bazimenye. Aramubwira ati bafite umuhanuzi utuneka, kandi ntagombera kuza mu nama zacu, ibyo tuvuga byose aba yabitahuye. Aravuga ati mugende mumumfatire, mumunzanire. Noneho baragenda bagota inzu ya Elisa, baragota byembye. Noneho barangije igihe cyo kumufata, umugaragu we arabyuka mu gitondo abona ingabo z'Abasiriya zirabagose, abwira shebuja ati twapfuye, batugose, ntawe ushobora kumenera. Elisa araseka, aravuga ati mva mana, ngewe nkunda ukuntu Elisa yabigenjeje, nta nubwo yamucyashye, yarasenze, ahamagara Imana arayibwira ngo Mana ngirira neza. Humura amaso y'uyu mwana abone yuko abari ku ruhande rwacu ari benshi kuruta abanzi bacu. Haleluya. Noneho ngo amaso y'umugaragu we arahumuka, ngo abona amagare menshi y'umuriro abakikije. Njya numva abantu benshi bigisha ngo Eliya ngo yazamutse mu igare ngo ry'umuriro. No, igare ry'umuriro ryaraje rica hagati ya Eliya na Elisa, hanyuma Eliya azamuka muri serwakira. Igare ryari muri ayo ngayo ashinzwe kurinda umuhanuzi hano hasi, kuko ayo magare y'imiriro niyo uwo mugaragu yabonye. Nta nubwo yabonye rimwe, yari menshi. Aramubwira ati turarinzwe. Bene data, reka mbabwire nanjye turarinzwe. Haleluya. Buriya turarinzwe, ariko ikibazo kirimo ndaza kukibereka aho bipfira. Turarinzwe rwose, iryo ni garanti y'Imana. Iratubwira ngo nzabarinda, nzabana nabo, nzababera ubwihisho. Uba mu rwihisho rw'isumba byose. Zaburi ya 91. Haleluya. Iyi Zaburi ya 91 ndayikunda cyane. Mirongo 91 tuyisome twitonze. Iravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cyishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we ugukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugigirimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we niyo ngabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha. Haleluya. Kuko ari wowe buhungiro bwanjye Uwiteka, wagize isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kikuzakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Kuko azategekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose, bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago, nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye. Haleluya. Buriya hari ibintu Imana idusezeranye, ariko igashyiraho kondisiyo, ikavuga ngo kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Twebwe dukunda Imana on and off, dukunda Imana iyo bimeze neza. Kandi hano yavuze ngo nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye, azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Ntiyigeze avuga ko makuba n'ibyago bitazabaho, ahubwo aravuga ngo no mu makuba no mu byago nzabana nawe, kuko azanyambaza mwitabe. Gukura mu gusenga, azanyambaza mwitabe, kuko yankunze akaramata. Kino ni ikintu tugomba kumenya. Uyu mugaragu w'Imana Elisa, Abasiriya baramugota, hanyuma asenga Imana aravuga ngo Mana, humura amaso y'uyu mwana abone ko uburinzi dufite busumba kure cyane bareba duteye. Uwo ntangarira cyane mu gice cya mbere cy'icyo gitabo cya kabiri cy'Abami ni Eliya. Eliya yari yicariye ku musozi arimo gusenga, hanyuma umwami wa Isirayeli atuma abagaragu be ngo kuko yari yamanutse mu idirishya yikubita hasi. Yari umuhungu wa Ahabu, ngo yamanutse mu idirishya ari muri etaje ngo yikubita hasi, sinzi ibyo yari arangariye. Mujye mwitonda ntimukagwe muvuye hejuru. Noneho ngo ararwara cyane, ngo abwira abagaragu ati mujye ku mupfumu wa Ekuroni mundagurize mubaze niba nzakira. Urumva iyo nama ntabwo Eliya yari ayirimo. Araza ahurira nabo mu nzira, aravuga ati ngo Imana iravuze ngo nimugende mubwire shobuja ngo urinde ujya kuraguza ku mupfumu wa Ekuroni, nta Mana iri muri Isirayeli. Ngo ariko kubera ko yakoze ibyo ngibyo, ngo nimugende mumubwire ngo iyi ndwara urwaye izakwica, ntuzakira. Baragenda babibwira umwami, hanyuma aravuga ati: "Nimugende mumufate mumunzanire." Iyo nkuru murayizi mu Bami ba Kabiri, igice cya mbere, cyangwa ndumva ari icya kabiri. Oya, ni icya mbere, kuko iyo ngiri mu cya mbere. Hanyuma umwami Ahaziya amutumaho abasirikare 50 na afande ubayoboye. Baragenda, bageze bati: "Muntu w'Imana," ubwo bashyizemo igikabwe no gukangata kwinshi, we umwami aravuze ngo ngwino umwitabe, gira vuba kandi tugende. Aramureba, aramubwira ngo: "Niba ndi umuntu w'Imana, umuriro numanuke mu ijuru gutwikane n'abo basirikare muri kumwe." Cyo umuriro baramanutse, bose barapfuye. Hanyuma Eliya arakomeza ariyicarira, yigumira mu masengesho. Hanyuma haza undi n'abandi 50, baraza, nawe ati: "We n'abantu n'abasirikare bacu baze kwica, umwami aravuze ngo udatindijeho n'isegonda ngwino umwitabe." Bamwe ati: "Niba ndi umuntu w'Imana, umuriro numanuke nawe gutwikane nawe muri kumwe." Abo nabo barahise. Uriya mwami nawe ntacyo yumvaga, yohereza aba gatatu, ingabo 100 zirapfuye. Yohereje uwa gatatu, kapiteni. Ariko kapiteni we aza none bavuga ati: "Ariko ibyo ari byose, ahantu turimo gukandagira hararinzwe." Araza ngo akigera, akimubonesha amaso, akubita amavi hasi, ati: "Rwose umva, ubuzima bwanjye n'ubw'aba basirikare bubu bw'igiciro kuri wowe, umbabarire, umbabarire." Agomba escorte rega, burya yari afite abamarayika bamurinze, bagomba kuba aribo bari barimo gukora akazi kabo. Aramubwira ati: "Umbabarire, ubuzima bwacu buba igiciro kuri wowe." Aramubwira ati: "Hoshi tugende." Ubundi kare kose se iyo muza muciye bugufi mukamenya ko turinzwe. Hari umukozi w'Imana wo mu Nigeria, burya Nigeria bagiramo n'igikabya cyiyongeramo. Umukozi w'Imana wo mu Nigeria ngira ngo yitwaga Idahosa. Umucamanza yigeze kumwibasira, aramwibasira kandi amubeshyera, aramwibasira, kuko abantu batinya imvura, abantu batinya imbeho, kandi hari n'ikindi byongeraho, byongera na embouteillage, kuko abantu batinda kugenda iyo bagitegereje ko imvura ibanza igahita. Ubwo rero abashoboye kugera hano rwose, Imana ibaha umugisha cyane, amen. Turakomeje mu nyigisho zacu z'iki cyumweru tugiye gusoza. Ko murabizi, icyumweru inyigisho tuzisoza kuwa gatanu urebye, kuko kuwa gatandatu ntabwo duterana, ariko ku cyumweru turongera tugasoza iyo teme cyangwa tugafata icyumweru gikurikiyeho, ngo biterwa n'ukuntu baba babitondetse. Ariko uyu munsi nk'uko nabasezeranije, turasoza inyigisho ya gatanu muri ariya magambo umwami Yesu yigisha abigishwa be, abigisha gusenga. Uyu munsi rero turiga ku magambo avuga ngo: "Ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi." Haleluya! Ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi. Niyo nise amasengesho y'urugamba. Buriya nk'uko twagiye tubyiga, abakristo benshi ntabwo twabigishije gusenga. Hashwe, ntabwo twabigishije gusenga pe. Iki ngiki umuntu ashatse yakivuga. Nigisha abapasitori hariya ku ishuri ryacu rya universite, umupasitori yigeze kudutera urwenya ndimo kubigisha iryo somo nyine ryo kwiga gusenga nk'umushumba. Noneho adutera urwenya, aratubwira ngo umupasitori ngo yagiye ahantu, ngo basanga umuntu yafashwe n'abadayimoni. Noneho bamubonye baravuga ati: "Tugize Imana, pasitori araje. Pastor, hano hari umuntu yafashwe n'amadayimoni, turagira ngo uze umusengere." Aravuga ati: "Rero," ati, "buriya bigora pasitori," ati, "gusenga atambaye kora, adafite ikanzu ye, adafite na prayer book. Rero uriya iyo ubishyize mu bintu bya liturujia, ukavuga ngo ubwo ntafite ikanzu yanjye, simbe nambaye kora, ntabwo biri bukore, ubwo biba byagupfaye, kuko Satani hari umunsi azanagutera uryamye wambaye robe de nuit cyangwa wambaye pijama niba uri umugabo. Umubwire uti: 'Rero Satani, witonde gatoya, mbanze nshyiremo ishati yanjye, nshyiremo na kora, hanyuma nze tubonane.' Wese ko nshimye pasitori wazambara akora, umukristo wazambara iki? Azazana Bibiliya yizunguze tu. Ubwo nababwiraga ubushize, abantu bajya kwirukana amadayimoni, agafata Bibiliya agatangira akayizunguza, bagatangira bakayikubita umuntu, bakamuhondagura na Bibiliya. Ndakubwiza ukuri, iyi Bibiliya uyifashe mu ntoki gusa ntishobora gukanga Satani. Hari n'abantu njye numva bavuga ngo Satani ngo buriye ngo jyewe ngo niyo nazunguza agahera. Satani uzunguza agahera yahagaze imbere ya Yesu, kandi umunsi Satani yaje ku munsi wa nyuma. Tekereza Yesu amaze iminsi 40, kandi we ntabwo yari agiye gushaka umwuka, yagiye yuzuye umwuka, kuko biratubwira ngo umwuka yamujeho mu ishusho y'inuma, ngo amutambikana mu butayu, ngo kugira ngo ajye kugeragezwa na Satani. Haleluya. Aragenda, Satani aravuga tumva uyu mugabo nzamuhengera ku munsi wa nyuma, inzara yamugejeje hasi yamunogoye, nanjye nze munangure. Araza aramwegera aramubwira tumva rero ndagira ngo nkugire inama, kuko ubundi burya Satani turaza kubibona, strategy ya Satani we ni ubujyanama. Ntabwo Satani akoresha gahato, ni umujyanama. Araza akakubwira ati ariko buriya ntabwo ubona yuko urimo guhomba iyo udakoze gutya. Akakubibamo igitekerezo akigendera. Muzarebe Adamu na Eva, ntabwo Satani yashyizeho agahato, kuko arabizi iyo utangiye gushyiraho agahato umuntu arabibona ko hari ikintu kitagenda. Kandi by the way hari ikintu kimwe nabonye, burya n'abashukanyi niko bakora. Umwesikuru uzakwesikuruka neza arabanza akakumenyereza. Umva mbwira abakobwa bicaye mu hano, umwesikuru w'umuhungu uzakurya, ko numvise barazanye terme ngo nukurya abana, basigaye ari amavampire cyangwa ni ibisimba. Umwesikuru uzakurya ntabwo azaza kwihutisha, azaza rwose yigenza ahura kuri ati erega jyewe, ati ndi umwana mwiza buriya, ati nta nubwo mera nk'abandi, atoya, ati jyewe rwose, ati nzanakubaha, ati nzakubahisha, ati ibyo ushaka nibyo nzajya nkora. Abanze, kuko buriya n'abanyarwanda bacaga umugani ngo nujya kwica ubukombe arabanza akabwagaza akabugusha neza. Satani niyo strategy ye. Satani ntabwo ajya aze atugatuga, we ngo aza nka marayika w'umucyo, aza agaragara neza, ariko kadoze ziri mu burozi. Akaza rwose akaguha igitekerezo. Utekereza, reka tugaruke kuri Adamu na Eva, nibo nari ntangiriyeho. Satani yaraje areba Eva, aravuga ati ariko uyu mugore umuntu ashobora kumugira inama. Aravuga ati ariko buriya Imana yababwije ukuri kose ku bijyanye n'iyi ngobyi ya Edeni. Undi ati rwose, ati buriya, ati hari akantu numvise muganira, ngo Imana yaravuze ngo ntimuzarye ibi biti byose. Urumva amuteyemo confusion, amuteyemo, aramucanze. Imana yaravuze ngo ntimuzarye ibi biti byose. Urumva mu magambo Imana yavuze, icyo Satani yakoze yagize ati yongeyemo inyuguti imwe gusa, kuko Imana yo yaravuze ngo muzarye ibi biti byose. Afashe interuro ya mbere ntiyongeraho iya kabiri, kuko Satani yagiye kugushuka. Muzarebe burya n'abantu bazana ubuyobe mu itorero ntabwo bavuga amagambo yose yuzuye. Nigeze kujya impaka n'umwe mu bantu, ntabwo ndimo gusebanya, sinshaka kuvuga izina rye, ariko bwaba bizi baraza kumumenya. Umuntu ukunze gufata abapasitori akabacanga pe, akagaragara azi Bibiliya. Turicarana nabwo n'uyu mugabo henga nze mucangure, atangiye gucangacanganya, ndamubwira nturabizi, ntuzongere kujya impaka, ujye ujya impaka n'abapasitori batasomye Bibiliya, kuko reka nkubwire ikosa ufite. Ufata agace ko muri Bibiliya ukakavugisha ibyo ushaka, ukongeraho akandi ukakavugisha ibyo ushaka. Umuntu utazi Bibiliya neza ukamucanga, ariko ntushobora kuncanga. Bene iyo mikorere niyo izana ubuyobe. Hanyuma hari excuse ati ariko murabona umuntu w'umusaza nk'uyu abantu bose bubaha, ati ntabwo mwajya mu bintu by'impaka, kuko buriya abantu bose bamwe njya mumva bavuga, abantu bose muzumva ngo bacanze abantu, azana agace k'umurongo akongeraho agace k'undi murongo akakavugisha ibyo Bibiliya itavuga, wowe waba utabizi ukumva afite ukuri, kuko iyo mirongo yose iri muri Bibiliya. N'abapagani barabikora. Reka mbahe ingero nk'ebyiri. Umuntu araza akakubwira ati ariko biriya byanyu mwirirwa ngo mu nsengero mwagiye gusenga, ati Yesu si we wavuze ngo si abavuga ngo data data bazajya mu bwami bw'ijuru, agashyiraho akadomo. Ntimujya mwumva iyo mvugo? Akuyemo agace kamwe, ariko iyo yongeraho agakurikiyeho ngo si abavuga ngo data data bazajya mu bwami bw'ijuru, ahubwo ni abakora ibyo data ashaka. Kimwe mu byo data ashaka aravuga ngo ntimukirengagize guterana kwera nk'uko benshi basigaye babikora. Ariko iyo akase gutyo aragucanga iyo utazi Bibiliya neza cyane. Umuntu bigeze kumubeshya, bene abo bayisikoro b'abahungu nababwiraga, araza aramubwira ngo biranditse muri Bibiliya ngo ntukarerege mwene so ngo umubwire ngo ugenda uzagaruke ejo, ngo kandi ibyo agusaba ubifite. Imana ishobora kwivuguruza ikakwemerera gukora ibyaha ikoresheje umurongo muri Bibiliya. Abeswa umva nabaha n'iyindi mirongo myinshi abantu bajya bagoreka bakayivugisha iby'Imana itavuze, kuko niko Satani akora. Aragenda banza wumve, reka twigumire kuri ibyo ngibyo bya Adamu na Eva. Eva Imana yaravuze ngo muzarye ibi biti byose uretse kiriya giti gitera kumenya icyiza n'ikibi. Satani araje akase agace ka mbere aravuga ngo Imana yaravuze ngo ntimuzarye ibiti byose. Eva atangira kujya ngo ya ngo ntabwo ariko yavuze, ngo ahubwo yaravuze ngo tujye turya ibiti byose uretse kiriya gitera kumenya icyiza n'ikibi. Ati nari mbizi, kiriya yababujije nicyo kirimo ibanga, kiriya nicyo kirimo ibanga, kuko umunsi mwakiriye muzamera nkayo. Satani arigendera abibye igitekerezo. Urumva ubundi Adamu na Eva kiriya giti bagihungiraga kure kuko bari bazi yuko kibujijwe. Hanyuma ngo Eva yajya ajya mu gusoroma imboga cyangwa imbuto akanyura imbere ya cya giti, akabanza akahatinda ngo akakireba ngo akabona ari cyiza. Umunsi ukurikiyeho akagaruka akaza akakireba ngo akabona ari iki gikundiro. Umunsi ukurikiyeho akaza akakireba ngo akabona cyatera umuntu kumenya ubwenge. Hanyuma umunsi ukurikiyeho arambura ikiganza aragisoroma ngo aryaho aha n'umugabo bari kumwe. Ntabwo kugwa kwa Eva kwabaye uwo mwanya, yamutwaye igitekerezo cyamutwaye buhoro buhoro. Ariko burya birashoboka ko na Satani yajyaga aza kongera ati yego, kuko Satani we n'ubundi yari yaciye mu nzoka, ariko yashoboraga no kuza kongorera Eva. Uzumva ijwi rikongorera. Buriya abakristo nibo bajyaga babyumva, uzumva ijwi rikongorera rikubwira ibidakwiye, rikubwira iby'Imana ibuza, ariko rikakongereramo n'umurava, rikakongereramo n'umwete, rikakubwira ko bifite umumaro, bikakubwira ko bizakungura, bikakubwira yuko hanyuma wazagera aho ngaho ukajya mu cyaha. Niko Satani akora. Niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo duhagarare tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, ngo kuko ajyaza yishushanije na marayika w'umucyo. Mwari muzi ikintu? Buriya ibyaha byinshi muzagwamo ntabwo muzabiterwa n'abapagani. Oya, ibyaha byinshi abarokore bagwamo babiterwa n'abantu bizera bazi yuko bakijijwe. Kubera iki? Satani aca mu muntu ugaragara umwizeye ko ari mwene so, akakugusha mu byaha pe. Nagiye mbibona mu buryo bumwe cyangwa ubundi, mwene so akaza ati rwose, ati cyane cyane abakora mu mafaranga, mwene so Mu mafaranga akaza ati rwose, ati ingeragereza. Erega nanjye nayakozemo igihe kirekire, nayoboye abantu benshi. Reka mbahe urugero rumwe kuri ibyo ngibyo, hanyuma nkomeze ingendo. Umuntu araje arambwira ati rero buriya, kandi mwene data aje arambwira ati rero buriya namenye yuko hano nari ngikora mu muryango witwa AAA, twagiraga amafaranga menshi kuko abapartenaires bose twakoranaga batwoherezaga amafaranga akaza mu mayero cyangwa mu madolari. Ati buriya rero hari ukuntu umuntu acisha amadolari i Dubayi akaranguramo ibintu, bikaza byagera hano, ukayacisha i Dubayi ukaranguramo ibintu, bikaza byagera hano mukagurisha, cyangwa umuntu akaguha mu manyarwanda utagombeye kuvunjisha. Ndababwira nti uracyari mwene data? Atari kuvurema. Ati ubwo se hari ikintu hari icyaha kirimo? Ati se ubundi amafaranga ntimuba muzayavunjisha? Ndamubwira nti reka nkubwire, ubwo se uyacishije i Dubayi hanyuma bya bicuruzwa bakabifatira mu nzira, uyacishije se Dubayi nawe ukayakurikira ukigendera? Ngo ya. Ndamubwira nti oya, reka nkubwire impamvu ibyo bidashoboka hano. Ni twebwe buri faranga ryose riraza rigaca muri banke, tukayavunjisha, nabyo tukabyandika, kuko bazaza kutwodita barebe niba amafaranga yaje ahuye n'ayo twavunjishe, anahuye n'ayo twakoresheje. Ubwo rero ntibishoboka. Ngo ariko ngo barabahombeje. Nti umujyanama oya, abantu mwene so. Nabaha n'izindi ngero nyinshi, ariko reka ne kuzitindamo ko sibyo turimo kwiga. Ariko icyo ndimo kubabwira hano, watch out, ujye witonda, ujye witonda. Ariko muzajye kuri YouTube mwumve ibintu biba birimo bikorwa n'abapasitori. Ni urugero, murebe abakristo bagushijwe n'abashumba. Kuki umushumba agusha umukristo? Kubera ko aba amwizeye ko ari umushumba, akaba azi ndetse ko ibyo amubwira byose bivuye ku Uwiteka. Satani ugaragara nka marayika umucyo. Niyo mpamvu tugomba kwiga ibi bintu byitwa amasengesho y'urugamba, kuko Bibiliya iratubwira ngo igihe cyose tukiri ku isi, ngo umuntu wese wabyawe n'umugore uri ku isi ngo aba ameze nk'ufashe igihe mu ntambara. Haleluya! Ubu twese uko tungana, umunsi wakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami, uba wafashe igihe mu ntambara, kandi iyo ntambara ntabwo izahagarara kugeza wavuye mu mubiri. Halo, muranyumva? Ikibazo cy'abakristo benshi, nubwo tuvuga ngo turi mu ntambara, ngo turarwana na Satani, bitwara nk'abari ku kibuga cy'umupira. Muzi aho intambara itandukanira n'ikibuga cy'umupira? Iyo uri mu kibuga cy'umupira kigira amategeko. Iyo ugiye gutera umupira bakagukandagira, arbitre arasifura, ndetse iyo bagukandagiye nabi atanga ikarita y'umuhondo, byaba ari nabi cyane agatanga iy'umutuku. Ariko mu ntambara bakurasa amaguru, bakurasa igihimba, bakurasa umutwe, bakurashisha missile, bakurashisha isasu risanzwe, bagutera grenade, icyo bakurashishije cyose, aho bakurashe hose, nta tegeko ribaho mu ntambara. None ukabona abantu baragenda ngo Satani ngo yanshutse. Njye mbwira abakristo, ntimukambwire ngo Satani yagushutse, wari ku kazi. Halo, ntuzongere kuririmba indirimbo y'ubushobozi bwa Satani, kuko twebwe twahawe mission, nibyo turimo kwiga. Bibiliya iratubwira ngo murwanye Satani nawe azabahunga. Iyo rero mbwiye ngo Satani yagukubise hasi, ndabwira nti ubundi wari umutegerejeho iki kindi uretse kugukubita hasi? Ibyo byo ntukirirwe ubimbwira ngo ni Satani wanshutse. Satani yagushutse, ubu nizo ashinzwe gukora iki? Ariko ndaje mbereke yuko ubundi twebwe dufite imbaraga, dufite ubutware, dufite intwaro, dufite ibyangombwa byose. Amagambo twigagaho, ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi, kuko arahari. Aya Yesu yayashyizemo kugira ngo atwibutse ko uwo mubi ahari. Reka ngaruke inyuma ho gatoya, mbanze mbahe summary, kuko turi ku munsi wa nyuma. Murabizi, hari utuntu tumwe abakristo baba bakwiye kumva. Ariya masengesho ane ya mbere. Twabonye Data wa twese uri mu ijuru, kuramya Imana, sibyo? Izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze, gusengera ubwami bw'Imana, kubwiriza abanyabyaha ubutumwa no gusenga ngo natwe ubwacu twinjiremo neza, tuba abaturage bo mu bwami bw'Imana. Hanyuma uduhe none ibyo kurya byacu by'uyu munsi, gusengera ibyo dukena. N'irya kane, uduharire imyenda yacu nk'uko natwe twahariye abarimo imyenda yacu. Ayo masengesho ane nayo kutugarura muri climate, muri climat ya Edeni, kuko Edeni yarangwaga n'ibintu bitanu. Icya mbere, Edeni yarangwaga no kubana neza n'Imana, harmony n'Imana, sibyo? Icya kabiri cyarangaga Edeni yari imibanire myiza y'umuntu nawe ubwe n'abandi. Adamu na Eva rwose batarakora icyaha bari bafite ama confidence menshi, bagendaga ngo bambaye ubusa ntibakorwe n'isoni. Buriya ntabwo abantu barumva icyo ririya jambo rivuga, kwambara ubusa ntukorwe n'isoni. Si uko bari bambaye ubusa mu buryo bw'umubiri, uretse ko nabyo bishoboka ko ariko byari bimeze, ahubwo nta kintu na kimwe bari bifitemo cy'isoni, cyo kwisuzugura, cyo kwigaya, cyo kwiyanga. Bagendaga bafite confidence. Natwe iyo turi muri Kristo Yesu, baratubwira ngo twagombye kwibabarira, tukiyakira, tukikunda, tukajya tugenda ufite confidence. Yewe ndatangara cyane, abantu benshi bambaye ubusa, umuntu yireba mu ndorerwamo, ariko Mana, uyu mutwe wanjye rwose usigaye urimo gushiraho umusatsi, agatangira kwiyanga. Abandi, uyu n'umutwe wanjye utangiye kumera imvi nyinshi, agatangira kwiyanga. Umukobwa, mwebwe ndanabakunda cyane, mwebwe pe, akaza agahagarara mu ndorerwamo, agahindukira akireba, ongera agahindukira akireba. Najyaga mbibona nkikorera hariya hejuru, kubera ko vitrine yaho, ubwo wenda bizatuma bamwe mutazongera no kubikora, vitrine yaho kubera ko iri teintée, iyo urimo imbere ubona ibibera inyuma, ariko ab'inyuma ntibaba bakureba. Noneho ukabona umuntu kaza akikunda cyane rwose, akituruna akareba mu ndorerwamo, akituruna akareba ku ruhande, akongera akituruna. Noneho burya uko wituruna uba urimo gushaka icyo uri bugaye, uko urushaho kwihangaho amaso niko Satani azakwereka, akubwira ati ariko ayo maguru yawe ni mabi, ujya ugenda ariko ufite amaguru, ukumva umuntu aragora ngo afite amaguru mabi. Ubundi ninde ugira amaguru meza cyangwa mabi? Amaguru ni ibigendesho, niba amaguru yawe agenda ubwo ni meza. Ikindi utegereje ku maguru ni igiki? Njya mbibabwira hano, buriya ntabwo muzi icyo Satani yadukozemo, kwireba mu ndorerwamo. Uri umugore ufite umugabo, ugatangira ukavuga ngo ariko ngo ugiye ngo mbona ngo ndi ikigunguru, bigutwaye iki ubundi ko ufite umugabo ugukunda? Iyo ubyibushye urabyibushye nyine, hariho n'abagabo bikundira abagore babyibushye, what's the problem? Ubundi wabaga mwiza ngo wongere urongorwe. Ariko kubera ko Satani yabidushyizemo, urireba, ntabwo umugabo wawe yigeze akugaya, nta nubwo yigeze akubwira nabi, ariko urireba ukigaya, ukiyanga. Kubera iki? Ya confidence twari dufite tukiremwa yarapfuye. Niyo mpamvu buriya iyo watubwiye ngo utubabarire, uduharire imyenda yacu nkuko natwe, iriya return to, kugaruka muri Edeni mu mibanire, ni ukuvuga ngo yewe ndaza kubabarira umutwe wanjye ko wajeho imvi, ukaba utangiye no kuzaho n'uruhara, so ni nireba niharira imyenda y'uko ndimo kumera uruhara. Sinzi igihe ruzagereraho, ariko buriya njya ndubona rurimo gusatira. So imibanire muri Edeni y'umugabo n'umugore, buriya abantu benshi ntabwo, ndagira ngo mubyumve uyu mugoroba, iyo turimo gusenga ni inzira itugarura muri wa munezero, muri ya mahoro yo muri Edeni, kuko ibyo tuba twifuza ubundi twari tubifite. Tubabarira ibyacu nk'uko tubabarira ababitugiriye, utugarure muri relation nziza n'abandi. Icya gatatu, uduhe. None ibyo kurya byacu by'uyu munsi. Muri Edeni nta bukene bw'abagabo, bari bafite imibanire myiza n'ibibakikije bikabaha ibyo barya. Ariko umunsi bakoze icyaha, Imana irababwira ngo rero ubwo mwakoze icyaha mukaba mwasabye independence. Buriya kera u Rwanda rutarigenga twarindwaga n'abasirikare b'Ababirigi, ingabo zacu zari Ababirigi, na economy yacu Ababirigi nibo baduhaga amafaranga. Yego bafite ayo bakuragamo, ariko baduhaga amafaranga meza kuko twari koloni. Bo bitwariraga amabuye y'agaciro, bagatwara ikawa, bagatwara ibyo bashaka byose, hanyuma bakaducungira ubutunzi, bakaducungira economy. N'Imana Adamu na Eva bakiyumvira yabacungiraga byose, ariko umunsi bayibwiye ngo turashaka kwigenga, yatwaye ingabo zayo itwara n'ubutunzi bwayo, irababwira ngo sawa, nimuve muri Edeni mujye kwishugurikira, muzajya murya mwiyushya kuya, abagore muzabyara mubabara. Uburinganire ndetse n'ubwo n'uyu munsi ari umunsi w'abagore, uburinganire bwo ni umunsi bwapfuye. Irababwira ngo kandi kwifuza kwawe kuzaherera ku mugabo, nawe azagukandamiza. Burya ubundi mbere umugabo n'umugore barareshyaga, biriya twirirwamo ngo uburinganire, irya ni Edeni. Muri Edeni barareshyaga, umugabo n'umugore barareshyaga, ariko bamaze gukora icyaha, kuko ubundi Imana yari yavuze ngo mu ishusho y'Imana niko yabaremye, umugabo n'umugore mu ishusho yayo niko yabaremye. Ubundi twarareshyaga. Niyo mpamvu ubundi buryo tumaze kujya muri Kristo Yesu, Paulo yaranditse aravuga ngo iyo turi muri Kristo Yesu nta mugabo nta mugore, Kristo aba ari muri bose kandi ari byose. Ubundi w'icyo yaje gukora, yaje kutwarira muri iyo feeling ya Edeni. Ariko benshi bambi ntabwo babyumva. Niba twabyumvaga tukamenya ngo iyo Imana yakugaruye mu bana bayo, confidence yawe iragaruka. Niwireba mu ndorerwamo ukabona ufite amabinga, ndetse ko ngiye mvuga ko ari imisaya minini, ariko ngo ufite amabinga, amabinga ni amake. Niba utarwaye amashambo, ubundi rwose kuba ufite amatama manini, nta misaya minini yagutwaye iki? Ngo ufite izuru rinini, ngo ufite izuru ribi, niba ritarimo ibicurane cyangwa sinizite, ubundi izuru ribi ribaye iki? Iyo rero uri umwana w'Imana wireba mu ndorerwamo ukavuga ngo wow, ngo reba uyu muntu Imana yaguze amaraso y'igiciro cyinshi, ugasubira muri confidence zawe. Umuntu yakureba yavuga ati ariko uriya muntu afite izuba, ukamubwira ko atari ryo wariremye, jya kubaza warishyizeho, ukagira confidence nyine. Ariko ibi ngibi bimenywa n'abakuze, kubera ko erega narababwiye ngo gusenga dukura mu gusenga, ariko gusenga kugatuma natwe dukura. Uko usenga Data wa twese kenshi ukibuka icyo bishaka kuvuga, ugera aho ngaho rwose ayo ma complexe yose akayavamo, ukavuga ngo ngiye icyo nzi ni kimwe, ndi umwana w'Imana, icyo nzi ni kimwe, Imana yanguze amaraso y'igiciro cyinshi, icyo nzi ni kimwe, mu ijuru ni iwacu, icyo nzi ni kimwe, Data arankunda, niyo mwebwe mwanyanga urwango rwanyu ntacyo ruzantwara, njyewe hari ikintu kimwe nzi, mfite Data unkunda kandi niwe utegeka ijuru n'isi. Ukajya ugenda ufite confidence. Niba abakristo bashoboraga kubyumva, hari indwara nyinshi mwakira. Wajya wireba mu ndorerwamo ukavuga ngo ibyo ari byose, ubwo Umwami Yesu ankunda ndamahoro. Ukajya uririmba wumva ufite confidence, ubwo Umwami Yesu ankunda agenda amahoro. Amen. Iki ariko nari niba kubabwira ko ari amasengesho ane ya mbere adusubiza muri Edeni. Irya mbere kuramya Imana bidusubiza mu busabane n'Imana, irya kabiri ubwami bw'Imana buze bidusubiza mu butware bw'Imana no mu mibanire yacu n'abandi n'ibidukikije, hanyuma uduhe none ifunguro ridutunga bidusubiza muri ya mibereho myiza Adamu na Eva bari bafite ntacyo babuze, hanyuma imibanire yacu n'abandi uduharire ibyaha byacu, hanyuma icyanyuma ukibuka yuko n'igihe Adamu na Eva bari bari muri Edeni na Satani yari ahari. Niyo mpamvu Yesu yigisha abigishwa be yarabwiye ngo mujye mwibuka gusengera protection, mujye mwibuka gusengera uburinzi bw'Imana. Umugore witwa Rebecca Brown kera ngo yari umurozi muri bariya bagenda nijoro baguruka. Ni umuzungukazi, ntabwo ari umutanzania. Siko nigeze kubona ahantu byanditse mu kinyamakuru ngo abantu b'abapfumu b'abatanzania ngo bajya baguruka. Ngo bakaguruka nijoro bagaca hejuru y'amazu. Noneho ngo baragurutse baribeshya, ubundi ngo hari ahantu birinda kunyura. Buriya n'indege iyo ziguruka baziha umurongo zicamo, ntabwo ziwuvamo. Indege iyo igurutse baba bamaze kuyikorera umurongo iri bugendemo, latitude na longitude, bakayibwira ngo wowe uragenda muri iyi degré kugira ngo itaza kugongana n'izindi. Nabo ubundi abo ngo babaguruka, iyo bagurutse hari ahantu batanyura, birinda guca hejuru y'insengero zisenga. Noneho ngo abo bapfumu baragiye, nabisomaga ahantu byari byanditse, sinzi niba byarabayeho cyangwa barabeshyaga, ariko ngo no ku mateleviziyo byaciyeho. Baribeshya mu bwirasi bwabo baca hejuru y'urusengero, kandi ngo bari baraye amasengesho. Ngo bagiye kumva bumva imbaraga zabo ziramanutse, ngo bidunda hasi, ngo kandi bari bambaye ubusa. Abantu baraza muguye muvahe? Buriya rero hari ikintu kimwe tugomba kumenya, tugomba gusengera protection. Uwo Rebecca Brown yaranditse ngo bajyaga bagenda ngo baguruka nijoro. Abajya bakunda gusoma ibitabo bye muzabibona. Ngo bakanyura ku ngo hejuru yazo, ngo bakabona ingo zimwe ngo zitwikiriye, ngo kandi zimeze nk'iziriho umuriro. Ngo bakabona izindi ngo zijimye, ngo kandi nta gisenge kirimo. Ngo bareba bakabona abantu baryamye kandi bo baciye hejuru. Noneho ngo baza gukora ubushakashatsi, ngo basanga izo ngo ziba zitwikiriye kandi zicanyeho umuriro, ngo ni iz'abantu barara basenze. Ngo baza gusanga izo ngo ziba zitwikuruye, ngo kandi ziri mu mwijima, ni iz'abantu batajya basenga na rimwe, nta protection bafite, nta burinzi. Niyo mpamvu buriya na ba Kalebu na ba Yosuwa bari barabisobanukiwe. Muribuka ijambo Yosuwa yabwiye Abayisiraheli we na Kalebu, yarababwiye ngo erega buriya ngo ntacyo kubarengera, iyo ashaka ari kuvuga ngo ntawo kubarengera bafite, tuzabarya nk'umutsima ubwo Uwiteka ari mu ruhande rwacu. Mu yandi magambo biravuga ngo ubwo Uwiteka yaje muri runo ruhande ntabwo ari muri ruriya, ubwo atari muri ruriya nta burinzi bafite, bariya tuzabarya nk'umutsima. Haleluya! Iki rero ni ikintu mugomba gusobanukirwa. Abantu benshi muragenda mukaryama nk'ihene, mukaryama nk'inka, ukagenda gusa ukareba televiziyo, ukumva radiyo, noneho haje na za smartphone, warangiza ugahirima, nta protection ushyize ku rugo rwawe. Ariko Yesu yaratwigisha aravuga ngo nimujya gusenga ujye uvuga ngo ntimuduhane mu bitwoshya, ahubwo dukize umubi. Ushyire protection ku buzima bwanjye. Nubyuka mu gitondo do the same, ubwire Imana uti ndahagurutse, shyira uburinzi kuri jye n'urugo rwanjye n'abana banjye n'ibyanjye byose. Shyireho uburinzi, uhamagara uburinzi bw'Imana kuko yarabudusezeranije. Amasengesho y'urugamba ahamagara uburinzi bw'Imana, sibyo? Kuko nyuma yo guhamagara Edeni tugomba no kuyirinda. Niba wasabye umugisha, ukaba wisabiye umugisha w'ubuzima buzima, ukaba wisabiye umugisha w'imibanire myiza n'abandi, ukaba wisabiye umugisha, saba n'uburinzi bw'Imana ku munsi wose. Haleluya! Ariko niba mwabyumvaga nyamara, kuko nimwitegereza neza muri Bibiliya hari abantu bari babizi. Mwibuka mu gitabo cy'Abami cya kabiri, hari igihe Elisa yari hamwe n'umugaragu we. Noneho rero ingabo z'Abasiriya ziraza zirabagota kabisa, kuko umwami w'Abasiriya ngo yakoreshaga inama n'abasirikare be. Noneho inama bagiye zose zo gutera umwami w'i Samariya, umwami wa Isirayeli, ngo akazimenya. Bukeye umwami akoresha inama y'abasirikare bakora, ndagira ngo mumbwire ninde muri mwebwe utuvamo? Inama twakoze zose, strategy twakoze zose, tukajya gutera aduyi yazimenya, ninde utuvamo, ninde utuneka? Baramubwira ati erega wikwirushya ngo ushakishe, ntawe utuneka, ariko hari ahantu i Samariya bafite umuhanuzi. Inama zacu abazikurikirira ahantu tutazi, Tumara gukora inama, agatanga ripoti ku mwami. Ngira ngo wabivuze yari ashinzwe intelligence, kuko burya agomba kuba yari afite umuntu iwabo aho ngaho ku mwami w'i Samariya, umwami wa Isirayeli. Agomba kuba yari afite abantu bamuha information, akamubwira ati: "Twabimenye, ibyo murimo gupanga byose nimushaka mubireke, twabimenye." Bakavuga ati: "Aba ubwo ngubwo baragendera kuri bya bindi by'ejo, ntibazi ko twapanze iyindi bipangu." Baza bagasanga koko za nama bazimenye. Aramubwira ati: "Bafite umuhanuzi utuneka, kandi ntagombera kuza mu nama zacu, ibyo tuvuga byose aba yabitahuye." Aravuga ati: "Mugende mumumfatire, mumunzanire." Noneho baragenda bagota inzu ya Elisa, baragota byembye. Noneho barangije, igihe cyo kumufata, umugaragu we arabyuka mu gitondo, abona ingabo z'Abasiriya zirabagose, abwira shebuja ati: "Twapfuye, batugose, ntawe ushobora kumenera." Elisa araseka, aravuga ati: "Mva mani." Ngewe nkunda ukuntu Elisa yabigenjeje, nta nubwo yamucyashye, yarasenze, ahamagara Imana, aribwira ngo: "Mana, ngirira neza, humura amaso y'uyu mwana, abone yuko abari ku ruhande rwacu ari benshi kuruta abanzi bacu." Haleluya! Noneho ngo amaso y'umugaragu we arahumuka, ngo abona amagare menshi y'umuriro abakikije. Njya numva abantu benshi bigisha ngo Eliya ngo yazamutse mu igare ngo ry'umuriro. No igare ry'umuriro ryaraje rica hagati ya Eliya na Elisa, hanyuma Eliya azamuka muri serwakira. Igare ryari muri ayo ngayo ashinzwe kurinda umuhanuzi hano hasi, kuko ayo magare y'imiriro niyo uwo mugaragu yabonye. Nta nubwo yabonye rimwe, yari menshi. Aramubwira ati: "Turarinzwe." Bene data, reka mbabwire, nanjye turarinzwe. Haleluya! Buriya turarinzwe, ariko ikibazo kirimo ndaza kukibereka aho bipfira. Turarinzwe rwose, iryo ni garantie y'Imana. Iratubwira ngo: "Nzabarinda, nzabana namwe, nzababera ubwihisho. Uba mu rwihisho rw'Isumba byose." Zaburi ya 91. Haleluya! Iyi zaburi ya 91 ndayikunda cyane. 91 tuyisome twitonze. Iravuga ngo: "Uba mu rwihisho rw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti: 'Uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira, Imana yanjye niringira,' kuko ari we ugukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza amoya ye, kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we niyo ngabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igendera mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha." Haleluya! "Kuko ari wowe buhungiro bwanjye, Uwiteka, wagize Isumba byose ubuturo, nuko nta kibi kikuzakuzaho, kandi nta cyago kizegera ihema ryawe. Kuko azategekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza. Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago, nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuhaza uburame, kandi nzamwereka agakiza kanjye." Haleluya! Buriya hari ibintu Imana idusezeranye, ariko igashyiraho condition, ikavuga ngo: "Kuko yankunze akaramata, nicyo nzamukiriza." Twebwe dukunda Imana on and off, dukunda Imana iyo bimeze neza. Kandi hano yavuze ngo: "Nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago." Ntiyigeze avuga ko makuba n'ibyago bitazabaho, ahubwo aravuga ngo no mu makuba no mu byago nzabana nawe, kuko azanyambaza. Mwitabe. Gukura mu gusenga, azanyambaza mwitabe, kuko yankunze akaramata. Kino ni ikintu tugomba kumenya. Uyu mugaragu w'Imana Elisa, Abasiriya baramugota, hanyuma asenga Imana aravuga ngo Mana, humura amaso y'uyu mwana abone ko uburinzi dufite busumba kure cyane bariya baduteye. Uwo ntangarira cyane mu gice cya mbere cy'icyo gitabo cya kabiri cy'Abami ni Eliya. Eliya yari yicariye ku musozi arimo gusenga, hanyuma umwami wa Isirayeli atuma abagaragu be, ngo kuko yari yamanutse mu idirishya yikubita hasi, yari umuhungu wa Ahabu, ngo yamanutse mu idirishya ari muri etaje ngo yikubita hasi, sinzi ibyo yari arangariye, mujye mwitonda ntimukagwe muvuye hejuru. Noneho ngo ararwara cyane, ngo abwira abagaragu ati mujye ku mupfumu wa Ekuroni mundagurize mubaze niba nzakira. Urumva iyo nama ntabwo Eliya yari ayirimo. Araza ahurira nabo mu nzira, aravuga ati ngo Imana iravuze ngo nimugende mubwire shobuja ngo urinde ujya kuraguza ku mupfumu wa Ekuroni, nta Mana iri muri Isirayeli. Ngo ariko kubera ko yakoze ibyo ngibyo, ngo nimugende mumubwire ngo iyi ndwara urwaye izakwica ntuzakira. Baragenda babibwira umwami, hanyuma aravuga ati nimugende mumufate mumunzanire. Iyo nkuru murayizi mu Bami ba kabiri, igice cya mbere cyangwa ndumva ari cya kabiri, oya ni icya mbere kuko iyo ngiri mu cya mbere. Hanyuma umwami Ahaziya amutumaho abasirikare 50 na afande ubayoboye, baragenda bageze bati muntu w'Imana, ubwo washyizemo igikabwe no gukangata kwije, we umwami aravuze ngo ngwino umwitabe, gira vuba kandi tugende. Aramureba aramubwira ngo niba ndi umuntu w'Imana, umuriro numanuke mu ijuru gutwikane n'abo basirikare muri kumwe. Cyo umuriro baramanutse bose barapfuye. Hanyuma Eliya arakomeza ariyicarira yigumira mu masengesho. Hanyuma haza undi n'abandi 50 baraza, nawe ati we n'abantu n'abasirikare bacu baze kwica, umwami aravuze ngo udatindijeho n'isogonda ngwino umwitabe. Aramubwira ati niba ndi umuntu w'Imana, umuriro numanuke nawe gutwikane nawe muri kumwe. Abo nabo barahise. Uriya mwami nawe ntacyo yumvaga, yohereza aba gatatu, ingabo 100 zirapfuye, yohereje uwa gatatu kapiteni. Ariko kapiteni we aza none bavuga ati ariko ibyo ari byose ahantu turimo gukandagira hararinzwe. Araza ngo akigera akimubonesha amaso akubita amavi hasi ati rwose umva ubuzima bwanjye n'ubw'aba basirikare bubu bw'igiciro kuri wowe, umbabarire. Agomba escort, rega burya yari afite abamarayika bamurinze, bagomba kuba aribo barimo gukora akazi kabo. Aramubwira ati umbabarire ubuzima bwacu bw'igiciro kuri wowe. Aramubwira ati hoshi tugende, ubundi kare kose se iyo muza muciye bugufi mukamenya ko turinzwe. Hari umukozi w'Imana wo mu Nigeria, burya Nigeria bagiramo n'igikabya cyiyongeramo. Umukozi w'Imana wo mu Nigeria ngira ngo yitwaga Idahosa. Umucamanza yigeze kumwibasira, aramwibasira kandi amubeshyera, aramwibasira, aramubwira ati ndagucira urubanza, aramwibasira, aramubwira ati ariko ujye witonda, urimo uravugana n'umuntu w'Imana ntitubeshyerwa, kandi ushobora kubikora bikagukoraho. Ngo niyo Mana yawe ngo ayi challenge him. Aramubwira ati uritonde, gihe ushobora kunkoraho icyo ashaka ari utangiye kuvuga Imana bishobora kukubera bibi. Muri wa mujinya asohoka mu biro, yatsa imodoka aragenda ayikubita ku giti, kwisha n'umuntu. Kandi yari yamubwira aramubwira ati ariko ujye witonda, abakozi b'Imana tuba dushinganye, turarinzwe, ujye ubeshyera abandi ariko twebwe utwubahe. Mwibuke Mose yari yicaye mu nkambi ayoboye Abayisiraheli, Miriyamu na Aroni bari bene se. Aroni yari mukuru we, Miriyamu yari mushiki we, Mose niwe wari mutoya. Baricara baramunegura baravuga ngo ariko ngo Mose ngo buriya dutegeka ngo yishingikirije kuki, ngo siwe grand frère, jewe se sindi umuhanuzi, Sijye utera korasi iyo sijye wateye korasi tumaze kwambuka. Buriya adutegeka dutegekesha iki? Ngo Imana irimanukira, iraza irababwira ati: "Miriyamu na Aroni na Mose, muze imbere y'ihema ry'ibonaniro, muze mumbwire." We Miriyamu na Aroni, mutinyuka mute kuvuga umukozi wanjye Mose? Uyu nguyu twivuganira imbone nkubone nk'uko umuntu avugana n'inshuti ye. None mwebwe murifashe ngo nuko mujya muhanura, mugira muti murifashe muvuga umukozi wanjye. Miriyamu agomba kuba ari we wari watangiye ikiganiro. Imana yamaze kuvuga iryo jambo, bahita asesa ibibembe. Aroni agira ubwoba, aravuga ati: "Mo tubabarire, tubabarire rwose, biriya bintu twabivugishijwe n'ubupfapfa, tubabarire umusengera adapfa." Mose aramubwira ati: "Mva." Ngo aramusengera, Imana iramubwira ngo ya nagenda ajye hanze y'ingando, abanze yumve yuko abantu barinzwe badapfa gukorwaho. Ariko rero ikintu abantu bajya bibeshyaho, kuba uri pasitori wambaye kora, cyangwa wambara umusaraba ku ikora, cyangwa wambara ikindi kirangadini, ntabwo bivuga yuko uburinzi bw'Imana bugufasheho. Kuko hari catégorie y'abantu Imana, muzasome muri Bibiliya kuva mu itangiriro kugeza no mu Isezerano Rishya, hari abantu Imana ishyiraho ikimenyetso ikavuga ngo: "Uwiteka azi abe." Ngo urufatiro rw'Imana, niko Paul yandikiye Timoteyo, aramubwira ngo urufatiro rukomeye rw'Imana ruracyahagaze, kandi handitseho iki kimenyetso ngo: "Uwiteka azabe." None uvuga izina ry'Uwiteka nave mu bidatunganye. Haleluya! Niba ushaka kuba mu burinzi bw'Imana, va mu bidatunganye. Kuko n'iyi zaburi twasomaga yakweretse ngo uyu muntu uzatura mu bwihisho bw'Isumba byose ni umuntu wagize Imana akaramata ke. Ngo: "Ubwo yankunze akaramata, nanjye nzamurinda mu makuba no mu byago." Hari abantu rero bajya mu byaha kumva yuko ngo nzagenda nikorera ibyo nshatse, ngo kandi nindagiza nsenge Imana indinde. Ntabwo ari kwikora. Niba ushaka guhangana n'urugamba rwa Satani, hari igihe Yesu yari amaze gusenga, abwira abigishwa, arababwira ati: "Muhaguruke tugende, dore umwanzi araje, ariko jyewe ntacyo mfitemo, nta gapfunyika ke mfite." Iteka ryose Satani atwinjirira iyo ibyaha byinjiye. Nubona ibyaha byinjiye mu rugo, ujye umenya ko urwo rugo nta couverture rugifite. Nubona ubuzima bwawe bwagiye mu byaha, ujye umenya yuko umutaka wawe wapfumutse, imvura izakunyagira. Kandi aho izakunyagirira, izaca muri uwo mutaka wapfumutse, muri uwo mwenge wapfumutse, niho imvura izaca. Kuko Satani iteka ryose, niyo mpamvu muri Bibiliya Paul yavuga ngo ntimuhe Satani urwaho. Mu Cyongereza aravuga ngo: "Don't give the devil a foothold." Iyo Satani ashyize ikirenge cye mu rugi, ntushobora kurukinga ngo bikunde, aba yabonye aho akandagira. Kandi iyo Satani abonye aho akandagira, aratangira kubaka ibihome akabafungiramo. Umwinjiro wahaye Satani niwe azinjiriramo. Aho wahaye Satani gukandagira, ako ngako wita gatoya, niko azinjiriramo. Hanyuma narangiza aguhemukire. Kuko uru rugamba turwana mugomba kumenya uko rurwanwa. Satani yinjirira mu muryango twamusigiye, hanyuma akaduhemukira. Kandi ibyaha niwo mwinjiro wa Satani, twarabibonye ubushize n'ejo dayeri, aho Dawidi yavuga ngo: "Iyo mba naribwiraga ibyo gukiranirwa, ntabwo Uwiteka we yaranyumviye." Kuko icyaha nirwo rufunguzo rukingurira Satani ngo yinjire mu buzima bwacu. Iyo tugiye gusenga rero amasengesho y'urugamba, ndimo ndagana ku musozo. Iyo tugiye gusenga amasengesho y'urugamba, icya mbere tugomba kumenya yuko iyo turi abana b'Imana idushyiraho ikimenyetso. Hari ahantu muri Ezekiyeli Imana yabwiye marayika ngo: "Ugende uce mu murwa, ngo ukubite, ngo kandi ntugire imbabazi." Ariko abwira undi marayika ngo: "Mubanzirize ugende." Muze gusoma igice cya 8 n'icya 9 muri Ezekiyeli. Ngo: "Mubanzirize ugende ushyira ikimenyetso ku ruhanga rw'abantu batakishwa n'ibibi bumva kandi bakabona hariya." Ngo arangije abwira marayika wari ukurikiye ngo: "Genda ukubite umurwa wose," ngo ariko abo uza kubona bafite ikimenyetso ngo ntubakure. Hari abantu bafite ikimenyetso. Niyo mpamvu mu isezerano rishya mu Befeso Bibiliya iratubwira ngo yadushyizeho umwuka wera nk'ikimenyetso kivuga ngo bariya bogejwe n'amaraso ya Yesu, barangije bashyirwaho ikimenyetso cy'umwuka wera. Iyo Satani ababonye aravuga ngo bariya mubitondere, iyo ubakozeho inkuba iri bugukubite ntumenye aho iri buve, amadayimoni arakuba. Narabibonye rwose, ibi byo nshobora kubabwira. Ahantu twagiye tuvuga ubutumwa, burya mu ivugabutumwa ko twagendaga ibihugu byinshi, mu ivugabutumwa aho twagendaga hose, ikintu cya mbere nabonye gipfumura umutaka iyo mutangiye kurwana n'amadayimoni ni ibyaha. Ndabaha urugero rumwe njya nkunda kurutanga kuko uwo mudayimoni yanyigishije amasomo menshi. Twigeze gusengera umuntu yari arimo amadayimoni hariya Muhanga kuri stade, duhera saa 11 dusenga, umudayimoni aratujujubya byembye, ariko ageze aho ngaho aratangira natwe araturondora. Tangira umuntu umwe urambitseho ikiganza aravuga ngo nawe uraje, ngo ejo bundi igihe mwiyirizaga agafuka kawe ntiwari ufitemo imineke, ntiwasohotse ukajya hanze saa 5 ntugiye kuri toilette ukarya imineke. Kuko Satani strategie ni ukugukoza isoni akakumaramo imbaraga. Neza mbona umuntu abaye nk'ikibabi gikubiswe n'umuriro, imbaraga zirashize, amashagaga yari afite yose pyo bamwambika agapfukamunwa. Satani aducamo ibice, aratangira ati uriya mugabo iyo asenze ndashya, ariko abandi mwese nta kirimo. Baratangira ati tubwire mwene data uriya asenge, arakukuza abarananiwe. Uzi ko uyu mudayimoni yaduteze umutego, niwe urimo kuduha amabwiriza. Dayimoni yaduteze umutego, niwe urimo kuduha amabwiriza, niwe urimo kuduha strategy. Noneho number 1 ni team leader, duhinduye strategy, muzajya mukora ibyo mbabwiye, nijye uri bubwire usenga, niba waranariye n'imineke ibyo nta cyaha kirimo, we mujye ku murongo, tubanze dusenge, turamye Imana, duhamagare Imana, duhamagare, dushyirireho couverture hejuru, niturangiza dukubita umudayimoni. Twakubise umudayimoni avamo, ariko aratubwira ati ariko mwataye igihe, iri joro ryose mwataye igihe, kuko uyu mukobwa baramumpaye ni akarima kanjye, se uyu mwana afite imyaka 4, se yararwaye aza kwivuza, turamuvura, aduha uyu mwana nk'igitambo, none mwebwe muri bande ngo munyirukane mu gitambo cyanjye. Ikindi cya kabiri, iwabo baranyubakiye, ndatashye aransanga imuhira, dayimoni ihita ivamo. Rero icyo nera kubabwira, buriya hari ibintu byinshi ubona, ariko urumva uwo mudayimoni nasobanukiwe ibintu byinshi. Uwo mudayimoni yinjiriye, erega harimo bamwe bicara ugasanga ababyeyi kera bagiye gucisha ibintu, bari batambye ibitambo, bagize bate, ukavuga ngo urasengera umuntu, ugasenga ukabona nta kivamo. Nawe iwabo barubatse bafite uruhimbi. Era kukubwira uvuka ahantu bafite uruhimbi bubakiye, bizagusaba imbaraga nyinshi kugira ngo uve mu migozi y'iyo myuka. Bizagusaba kwifata wese uko wakabaye, ukanigengesera kuruta benshi batabaye muri ibyo ngibyo byaho bagira uruhimbi, aho babandwa bagaterekera bagira bati. Nasengeye abantu benshi babanzwe bagaterekera, akambwira ati nijoro ibintu biraza bikanika, nkabwira nyine ni ya masezerano cyagiye wikunkumura gukaba binego nyine, ubwo ni isezerano watanze. None hari imigozi tugomba guca, ariko ntabwo ari inyigisho nakwigisha umugoroba umwe. Wenda hari umunsi umwe tuzafata nuza turebe ingabo za Satani, turebe uko zikora, turebe uko zirwana, turebe uko zirwanwa, kuko uyu munsi turimo turiga gusenga amasengesho ya protection. Ariko mbere yuko usenga amasengesho ya protection ugomba kubanza ukareba niba utakingiranye abajura mu nzu. Hari igihe ujya kubwira Imana ngo higeze gutera abajura, noneho bakajya baza kare, bakaza kare bakigobeka ahantu, burya amashanyarazi arakabaho, Ariko muribuka yuko hari igihe twajyaga ducana ubutadowa n'amatara ya peteroli mu ngo, ugasanga nimugoroba abantu twabaye hano muri uyu mujyi muri za 90 hari abantu benshi bacanaga amatara ya peteroli nimugoroba, ugasanga abagore barimo barahanagura amatara ya peteroli. Noneho igihe mwasize mutarakinga, umujura akaza akigira akigunika ahantu nko mu gikoni, mwebwe mukajya aho ngaho mukaza gukinga, imfunguzo arabareba uko muzijyana. Bamwe rero burya tugira n'amakosa, imfunguzo bakazisiga muri saro kugira ngo uri buve mu cyumba kimwe cyangwa uri buve mu kindi abaze aho urufunguzo ruri, naho umujura arimo arareba nijoro bakakingura. Mwakinze umujura ari mu nzu. Hari abantu benshi basenga ariko umujura yicayemo. Urimo urasenga ariko umujura yamaze kwinjira kera. Aho Satani azagukubitira azaca muri uwo mujura wicaye muri wowe. Urakabakaba, ukunda amafaranga y'abandi, ntiwifata, urasambana, warangiza ukaza ngo ugiye gusenga amasengesho ngo y'urugamba. Urayasenga ute kandi umujura yicaye mu nzu? Banza wirukane umujura ubone gukinga inzu, ubone gushyiraho n'umuzamu. Ushobora gushyiraho umuzamu akarinda inyuma umujura yibereye mu nzu, kandi ibyo ari bwiba akabicishaho umuzamu atari. Banza wirukane umujura uri muri wowe winjiye mu nzu kera. Kuko buriya Bibiliya niyo mpamvu itubwira ngo rinda umutima wawe kuruta ibindi byose birindwa, ngo kuko iby'ubugingo byose ariho biva. Banza urinde umutima wawe, Satani ye kugukoreramo. Numara kuba komatana n'Imana ikakwishimira, umenye ngo uburinzi bwayo ni guaranteed, urabufite, sibyo? Hanyuma icya kabiri, wambara intwaro zawe neza. Hariya mu Efeso ibice 6 ndazibabwira mu mutwe kuko nibwo muri buzumve neza. Nimujya gusoma baratubwira ngo mwambare intwaro zose z'Imana. Abefeso ibice 6 kuva ku murongo w'10, ngo kugira ngo mushobore guhagarara mudatsinzwe ku munsi mubi, sibyo? Ngo mwambare agakiza kaba ingofero. Umuntu uzarwana urugamba agomba kuba ari sûr, kuko agakiza gatwikira ibitekerezo byawe, ukaba uzi neza icyo Imana ikuvugaho, ukaba uzi neza ibyo Imana yagusezeranije, ukaba uzi uwo uriwe muri Kristo Yesu, ukaba uzi ibyo Imana yagukozemo, ukagira assurance yuko ushobora guhagarara udatsinzwe. Kuko iyo Satani atangiye kubwira ngo wari imineke, uramubwira ngo Satani ibyo twarabibabariwe, twe tugendera mu mbaraga za Yesu, ntabwo tugendera mu mbaraga zacu. Amaraso ya Yesu atwezaho ibyaha byose, agakiza kacu ni imbaraga. Ngo mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Gukiranuka kuki bagishyira mu cyuma gikingira igituza? Ni ukuvuga ngo iyo ugenda ukiranuka umutima wawe, kuko Abagiriki n'abandi bemeraga yuko umutima, igituza aricyo kibamo umutima, ariko n'ubundi ni hubo. Iyo bavuga ngo mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, bikubwira ngo mu mutima wawe he kubamo ibikurega. Gukiranuka bituma tugira umutima utaducira urubanza. Bavuga bati ibi nibuka ngo ibyo ntibindeba kuko ngiye byo simbijyamo, ndakiranuka. Amen. Ngo mukenyere ukuri nk'umukandara, ugendere mu kuri. Ibintu byo kugenda mayoka ucangacanganya, uviringa, utendeka, abantu batendeka cyane cyane bashiki bacu bariya cyangwa abana bacu, bitewe nuko mungana, Satani akoreramo. Ariko singiye gutanga ingero zirambuye kuri icyo ngicyo, ubwo nuko hari ibintu byinshi mba nibutse. Abantu bagenda mayoka, jya ugenda turuwa, ugendere mu kuri. Amen. Hanyuma intwaro ya kane, ngo mukwete inkweto, ari wo mwete wo gutwara ubutumwa bwiza. Namaze igihe kirekire nibaza ariko kuki inkweto, kuki gutwara ubutumwa bwiza, umwete wo gutwara ubutumwa bwiza wushyira mu ntwaro zo kwirinda. Nza gusanga burya iyo ufite umwete w'ubwami bw'Imana nta mwanya ubona wo gutera ibiraka kwa Satani. Iyo ufite umwete wo gukorera Imana nta mwanya ubona w'ibiraka kwa Satani. Kubera iki? Reka mbahe nk'urugero. Jewe maze imyaka 41 mu gakiza kandi mbwiriza ubutumwa, ariko n'ubu ndabizi neza hari ikigero ntarageraho Ndacyasengera amavuta asumba ayo ndimo ubu ngubu. Rero hari expression yaje nyine y'amavuta. Ndimo ndasengera amavuta asumba ayo nagendeyemo iyi myaka yose. None nicare nsengera amavuta, nindangiza njye kuryama ku bibero bya Darira n'udukeya nari mfite atuvaneho, ntibikabe. Iyo utumbiriye kunguka amavuta yo mu mwuka, nta mwanya ubona wo kujya kujarajara kwa Satani. Haleluya! Ibi mugomba kubimenya. Impamvu abantu benshi baba mu byaha, nta mwete w'iby'Imana bagira. Nutagira umwete, reka numve iyo ndirimbo ushobora kubita, nabyumvise ntabwo muyizirikane kuyitera, ariko nenda kubabwira ngo umwete mu by'Imana nayo ni protection, kuko wowe uba wicaye uhugiye mu by'Imana, kandi iyo watangiye guhugira mu by'Imana nayo ihugira mu byawe. Iyo Imana uyihugiyeho nayo iguhugiraho. Irakoreka kavuga ngo ariko uriya muntu ndamukunda, ngo abahugiye mu byanjye, buri gihe abarimo kuntekereza, buri gihe abarimo kumvuga. Ariko uzarebe burya n'abana b'abantu niko bamera. Uzi ufite nka fiancé ukamwandikira ukamubwira ngo iteka ryose mba ndimo kugutekereza. Ako kajambo gafite aho gafata. Cyangwa iyo mubana n'umuntu akamara igihe kirekire ataguhamagara akubwira ngo ariko ngo uracyantekereza, ko dukunda ko badutekereza, n'Imana ikunda ko tuyitekereza, ukayihozaho umutima, ukagira umwete mu byayo, Imana ikakwishimira. Iyo ni protection, iyo ni intwaro. Indi rero ni ukwizera. Ngo mutware ukwizera nk'ingabo, ngo ni uko muzazimisha imyambi yaka umuriro turaswa na wa mwanzi. Satani akarasa umwambi ukamubwira ngo Satani ujye witonda, uzi urasa, jyewe ndi umwana w'Imana, reka inzara izakwica, nta mwana w'Imana uzicwa n'inzara, ureka ibi bizakugira, ukamubwira ati yewe ndarinzwe, ndahagarikiwe. Kwizera kwacu niko tuzimisha imyambi yaka umuriro Satani aturasa, ni ingabo. Iyo rero umaze kwambara neza intwaro zawe zo kwirinda, icyo gihe wongeraho n'izindi ebyiri zo kurwanisha. Aravuga ngo mutware inkota y'umwuka, ariyo jambo ry'Imana. Umuntu ushaka kuzarwana urugamba akarutsinda no mu gusenga. Erega buryo dusenga dusengera ku masezerano dufite hano muri iri jambo. Mwami Yesu niwe watubwiye ngo niduhagarara turi babiri duhuje umutima, icyo tuzasaba Data wo mu ijuru azagikora. Kandi Mwami Yesu niwe watubwiye ngo niturambika ibiganza ku barwayi bazakira. Mwami Yesu niwe watubwiye ngo nitwirukana abadayimoni mu izina ryawe bazahunga. Mwami Yesu niwe watubwiye ngo nitubwiriza ubutumwa mu mbaraga z'umwuka abantu bazihana. Dushingira kuri iri jambo kuko niho dukura imbaraga zo kubwirana Satani. Haleluya! Kuko intwaro zawe ugomba kumenya uko zikoreshwa. Hanyuma bikarangira bakatubwira ngo kandi ngo musengeshe umwuka mu buryo bwose bwo gusenga. Hari intwaro ikora hafi yitwa ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ubu nshobora kubabwiriza, uretse ko tekinoloji irakarama. Tekinoloji yaraje, ubu ndimo ndababwira n'abari kure barimo gukurikira, ariko utashyizeho telefone ye cyangwa kompiyuta ye ntabwo ubutumwa buri bumugereho. Bikubwira ngo ijambo ry'Imana riba limite ku bashaka kuryumva, ariko iriya ntwaro yindi yitwa gusenga ushobora no kuba wanze kuryumva, ukavuga nti sawa nzagusengera kugeza igihe umwuka azagukoraho, nkasenga mpaka. Sinjya mbabwira, wenda niyo mpamvu nkunda gusenga kandi nkaba narakijijwe nkahita nihuta. Uzi imyaka bamaze bansengera ngo nkizwe, bashyizemo imiyaga myinshi. Mukecuru, umumama umwe, nta nubwo yari n'umukecuru, nuko nkunda kubwita umukecuru kandi yari umumama, nta nubwo yari n'umukuru, yari afite nk'imyaka muri za 40 tumenyana. Nakundaga, nagiraga amashagaga nkiri muto, hanyuma nuzura n'umukobwa we. Rero ni wa mupantekote utega igitambaro kuva kuwa mbere kugeza ku cyumweru, kandi we akagira ubuntu bwinshi. Yari umuntu ukunda gucumbikira abantu, nkajyayo kenshi nkasanga yari abarokore, ababaga imihanda yose niho banyuraga, yari nka transit. Hanyuma nkabagisha impaka, nakundaga kujya impaka ibintu by'Imana, nkabagisha impaka ibintu byo kuvuga ngo murakizwa, nta muntu ukizwa ubaho. Niba natwe twe turi abakatolike dukora ibyaha tukajya kwa padiri akaduha penetensiya, Naho mwebwe murabeshya ngo mukizwa iki? Ubwo tukajya impaka. Noneho uwo mukecuru, uwo mumama, nako niko kumwita umukecuru, yari umumama, uwo mumama akajya abwira umukobwa ati: "Ariko uriya muhungu mwuzurira iki koko?" Yanga agakiza. Ntabwo nangaga Imana, nari umugaturika mwiza ukunda Imana, ukunda na misa n'ibindi byose by'idini, ariko iby'agakiza no numvaga ari ibinyoma by'abaporoso. Noneho rimwe nsanga y'umugabo yari yavuye muri Kongo, arandeba, umusaza n'ubu ndacyamwibuka, arandeba gutya, ndakomeza ndisiranga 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 ndisiranga, ngo: "Yewe sha," ngo, "nakurebye uvuga ngo urimo umukozi w'Imana." Abwira uwo mumama ngo urareba uyu muhungu, ngo ntagutere ikibazo, ngo icya mbere ngo ntabwo ari umukwe wawe, ngo ariko Imana yamuzanye hano ngo umusengere kandi azavamo umukozi w'Imana, ngo ugomba kumusengera kugeza igihe azakizwa akavamo umukozi w'Imana. Umumama arasenze, hari muri 78, irangira afashe ubusa, 79 afata ubusa, 80 akama ikimasa, 81 afata ubusa, 82 nothing, 83 inkuba irakubita. Ariko urumva amasengesho yagiyemo agiye kugira ngo nkizwe. Ubu ngewe ndashinganye imyaka ingana gutyo bansengera, ngewe nagiye kuzamuka nzamuka nk'ibomba ituritse bu. Nasomye Bibiliya mu mezi 6, nyirangiza inshuro 3, mba nakiriye Yesu nk'umucunguzi n'umwami, ntangira kubwiriza. Ngewe abantu bambonye mbwiriza ubutumwa, ntangira gusenga. Najyaga mfata taxi nkagenda nkajya mu Ruhengeri, kuko nabaga Rurindo, nkajya mu Ruhengeri mbwiriza abantu muri taxi, nkagaruka i Kigali, nkaza gufata indi nkataha Rurindo, nkavuga nti uyu munsi ndagakoze tu. Numvaga mfite ishyaka ryo kubwiriza ubutumwa, numvaga mfite ishyaka ry'uko abantu bakizwa, kandi ubu ntiravamo. Nubwo ndi umusaza ndasaba imbaraga zirenzeho, ntabwo ngiye nzasaza nk'ingoroji y'icupa. Icupa niryo risaza ntibongere kurisubiza mu ikaziye bakarishyira ahantu ngo ryarabaye ingoroji. Ntabwo nzasaza nk'ingoroji. Niyo igihe nzaba nkihumeka n'abazaza kunsura narabaye agasaza nsigaye nicaye mu ntebe, nasabye Yesu ndamubwira ngo uzambabarire ikintu kimwe, niyo nakwibagirwa amazina y'abantu ariko sinzibagirwe Bibiliya, nawe sinzakwibagirwa. Uzaza wese njye mubwira ngo mbesha Manuel uracyari kumwe na Yesu. Nigeze gusura Mpyisi mbere y'uko apfa, nsanga umusaza aricaye yifubitse akantu kamushyushya, yicaye ku ntebe, arambwira ati: "Yewe ni ati ubu ndimo ndahishurirwa," ati ndicara hano, ati sinkibasha kugenda ariko ndahishurirwa nkandika. Umusaza w'imyaka 102 wicara arimo kwandika, arimo guhishurirwa. Navuze nanjye nzapfa mpishurirwa tu, gihishurirwa. Haleluya. Kuko izi ntwaro zose iyo umaze kuzambara neza barakubwira ngo noneho haguruka uhangane na Satani, ukubite Satani azaguhunga. Dufite isezerano. Reka ndangirize kuri aya magambo tuyasome hanyuma dusenge dusoze. Abakorinto ba kabiri ibice 10 baratubwira ngo kuko intwaro zacu atari iz'abantu, ziriya ntwaro zacu zirakomeye. Ibyo ngiye kuvuga hanyuma dusoze, ngo kuko intwaro zacu atari iz'abantu ahubwo ku Mana zigira imbaraga. Reka ne kuyavuga mu mutwe nubwo nyazi, reka tuyasome ko ndashaka kurangiriza aho ngaho. Umurongo wa 4 oya reka mpere kuri 3 nibwo ivugika neza. Nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu, haleluya, tugenda dufite umubiri w'umuntu, nubwo tugenda dufite umubiri w'umuntu ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no kubikubita hasi. Dukubita hasi mpaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana, dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorore Kristo, kandi twiteguye guhora kutumvira kose ubwo kumvira kwanyu kuzasohora. Ubwo muzaba mumaze gukura mu kumvira Imana, twiteguye gukubita hasi ibihome byose, twiteguye gucyaha amadayimoni akagenda, twiteguye guhagarara tudatsinzwe. Haleluya. Kandi ubutware Yesu yarabuduhaye, aratubwira ngo mugende, ngo abanyizera bazirukana abadayimoni mu izina ryanjye, ngo bazarambika ibiganza ku barwayi bakire. Dufite amasezerano akomeye cyane, ariko abantu benshi Satani aricara akabakubita. Kuki Satani agukubita? Uzi impamvu? Ni uko wamuretse kugira imbata. Ufite ibintu Satani yakubatsemo byakubasa, utarirukana uwo mujura uri muri wowe. Hari abantu benshi bafite umujura w'ubusambanyi pe, akakubwira ati jyewe yanze kuvamo ate, ahubwo uramukunda. Hari abajura b'inyamibwa, ugasanga uyu mujura rwose wamubwira turiya mujura atari ko jyewe yarananiye, yanze kugenda ate, uzamwicisha inzara urebe ko atagenda. Umujura uramugaburira warangiza ngo yanze kugenda, yagenda ate kandi umugaburira? Urimo urareba poruno agahaga, urimo ibitekerezo byawe naho bihora, ngo ubusambanyi bwanze kugenda, bwagenda bute kandi ubugaburira? Umujura arya iwawe warangiza ngo uzamwirukanire. Abagabo benshi, uretse ko n'abagore basigaye baragiyemo, murareba poruno buri joro, hanyuma warangiza ngo ubusambanyi bwanze kukuva, buzakuvaho bute kandi ubugaburira? Icyo ugaburira cyose kirakura. Uzamwicisha inzara urebe ko atagenda. Byoroshye gutyo. Umujura wese numwicisha inzara akabura ibyo arya iwawe azagenda. Niba ufite umwuka w'ubusambanyi, icya mbere uzabanze ureke kureba poruno. Icya kabiri uzareke gutekereza ibitekerezo by'ubusambanyi. Icya gatatu, niba uri umugabo uzamara igihe waririnze kujya gusura abakobwa, nunabasura ntimuzicarane mwenyine ahantu hakinze. Byoroshye gutyo. Mu gihe gitoya umujura azaba yishwe n'inzara yagiye, ariko wongeremo kwegera Yesu. Hari abantu bakeneshejwe na betting. Naganiraga n'umuntu ejo bundi, counseling burya mpura n'abantu benshi, ambwira ati kabisa jewe ubukene, betting yarakunaniye. Ati betting, reka nkwere iki kintu cya mbere. Icya mbere, guhera uno munsi nubona amafaranga ari ukubetinga kuri telefone, na kuko nabyo basigaye babikora, kubwira ngo kanda akanimero, akanda akanyenyeri kaciye ibintu. Rego utunyenyeri nitwo turimo guca ibintu. Nanamubwiye nti nuna betinga ukabona 10,000, uzihe principe, ujye ugura token z'igihumbi, ibindi 9 ubishyire muri banki, nibura ubwo uzaba urimo kuvoma. Ese ubetinze ngo ningura token nyinshi buriya ndabona amashanse ngo yo kuganya menshi. Umujura yinjiye kera, uramugaburira buri munsi, warangiza ngo betting yarakunaniye. Ikunanira ite? Wabuze self control, nayo ni imbuto y'umwuka, kwikontorora, kwigenga. Erega hari abajura benshi buriya, bari abantu ngo barwara depression, ngo agahinda gasaze. Uzarwara n'iki kurwara agahinda gasaze? Amaso yawe yaratumbirije ibibazo, ntuyatumbirize Imana ifite ibisubizo by'ibibazo. Umujura yarinjiye yicaye muri wowe. Niba ushaka kwirukana uwo mujura, kura amaso kuri ibyo bibazo, utumbire Yesu ufite igisubizo cy'ibibazo. Uzarebe ko mu mwanya muto bizaba bitarangiye. Burya aho ureba hagena aho urangiriza. Nuhaguruka i Kigali ugafata umuhanda w'i Rwamagana, ntabwo uzisanga i Muhanga. Ibyo utumbiriye nibyo ubona, ibyo uhozaho umutima nibyo usarura. Ariko umunsi uzafata icyemezo ukabivamo, Imana izagufasha. Hanyuma ikindi gisigaye, aho muzasanga amadayimoni. Reka ndangirize ku mvugo y'urugamba. Rero hambere abantu benshi bahendahenda Satani, ngo rwose Satani turakubwira ngo va muri uyu muntu. Wewe wavuga gutyo n'imbwa igahunga. Iyo wirukana Satani, shyiramo authority yawe. Muzareba ahantu bavuga iyo Yesu yirukanaga amadayimoni, bavuga ngo acyaha dayimoni. Wese urimo gucyaha uravuga ngo mbabarira ugende, uracyaha ukamubwira ngo Satani aha si iwawe, va muri uyu muntu mu izina rya Yesu. Hari ubwo abanza akakureba akavuga ngo noneho ndasuzugurize, n'umwana w'umukobwa asigaye anyirukana. Umwana w'umukobwa wuzuye umwuka atunga urutoki umudayimoni akamubwira ati vamo, akavamo. Kera tugitangira kuvuga ubutumwa mu muryango witwa AEE, twari dufite umukobwa umwe yari atararongorwa, yari umukobwa w'isasu witwa Grace. Bwa mbere nabonye umukobwa yirukana umudayimoni ndavuga ati kabisa this is good. Aragenda imbere y'umwana dayimoni mu izina rya Yesu, afite n'ukuntu avuga nyine we ariko washyiramo n'imbaraga, ni umuvugabutumwa kabisa utyaye. Ariko ubu ngubu arakuze muri za 60 na urumva ni kera tugitangira muri za 90. Dayimoni mu izina rya Yesu, ndabona umukobwa mbona dayimoni ivuyemo, kuko dayimoni ntabwo isuzugura umuntu kubera uri we, igusuzugura kubera ko nawe uba wisuzuguye. Iyo uhagaze imbere y'umuntu urimo dayimoni nayo irakureba, burya n'imbwa ishobora kukureba ikakurya, hakaba n'undi ireba ikazunguza umurizo ikagenda, kuko iyo uhagaze hamwe ntukure ibirenge, imbwa izayiruka yabona udakuye ibirenge ikaza yagera mu metero imwe ukabona ijunguje umurizo igasubirayo. N'intare iyo wahagaze hamwe ushinze amaguru kereka yaraye ubusa iraguhunga. Rero icyo nenda kubabwira, nuhagarara imbere y'umudayimoni ujye uvuga ngo rero Satani ubu nje mu izina rya Yesu, ntabwo nje mu izina ryanjye. Ubanze urebe ko intwaro zawe, urebe ko nta mujura ukurimo, kuko aho niho azahera gukubita. Ati nawe uraje, ahubwo ngwino nawe nkongereho. Ariko nuhagarara neza ubizi neza ko wabigenzuye, witwikiriza amaraso ya Yesu, hanyuma agakiza rwose uba ugafite neza, gukiranuka ubanze wigenzure, ugendere mu nurangiza ubwire Satani ngo mu butware twahawe n'umwami wacu vamo. Ngo acyaha dayimoni. Yesu ntabwo yahendahendaga amadayimoni, yarayacyahaga, yarayirukanaga. Rero hano yavuze ngo uturinde umubi, sibyo? Kandi ikintu cyiza niho nshoreje, wenda ibindi byose mubyibagirwe mutahana akangaka. Kera jyewe sinigeze ndwana mu buzima bwanjye, nta muntu nibuka twarwanye. Oya, muwarwanaga sinari ndimo, nakubaganaga ibindi ariko kurwana ntibyabagamo. Ariko habagaho abana bakunda kurwana, bigeze no kunkubita, umwe ahagarikiye undi arankubita, kugeza sinakunda kurwana, bari bazi ko ntarwana, barinyihererana barankubita, ariko ntabwo narwanye nawe. Ariko mukuru we yaramuhagarikiye. Reka ntange urwo rugero. Na nyuma yaho baje kubintera hamwe bombi, naravuze nti mwatangiye kera mwokanyagwamwe. Buriya umwana yarahagararaga agahagararira undi w'intege nke agakubita undi. Natwe Yesu aguhagarara inyuma akavuga ati uriya mudayimoni n'ubu uri hamwe nanjye, nakureba arambona. Noneho ugakubita dayimoni kuko Yesu aguhagaze inyuma aguhagarikiye. Grand frère akakubwira ati nakubwiye ngo genda unkubitire ariya madayimoni, genda aguhagarikira wowe yakubite. Niyo mpamvu Bibiliya iratubwira ngo murwanye Satani azabahunga. Ariko burya impamvu tumurwanya akaduhunga nuko Yesu aba aduhagaze inyuma. Nimureba muri ziriya ntwaro zose twasomye, nta nimwe ikingira ibitugu. Abantu benshi bakunze kwigisha ngo impamvu nta ntwaro ikingira ibitugu ngo nuko tutagomba guhunga. Naje kubibona ahubwo impamvu nta ntwaro ikingira ibitugu nuko Yesu ari we ubuhahagaze. Wowe gusa ujya uhagarara Yesu ibitugu uvuge ngo Yesu iby'imbere ndabyirebera, ibyo mu bitugu birebe. Niyo mpamvu burya ari byiza kugendana na Yesu. Na biriya byose twasomye, iyo uzi ugendana na Yesu usanga abantu benshi muhangayitse ngo hari abantu bamvuga nabi. Ibyo ujye ubiharira Yesu, ibyo bakora inyuma yawe arabikurebera. Jya ureba ibiri imbere, iby'inyuma arabikurebera. Ngo hari abantu bagutega amarozi nijoro usinziriye, ibyo wowe jya uryama usinzire, iby'inyoni n'ubucurama n'imiserebanya bashyira imbere y'umuryango, ibyo Yesu azabikurebera. Ariko wibuke ikintu kimwe, nugendana nawe nibwo uzanesha. Kumva umuntu warayasenze avuga ngo baraye bamuteza agacurama, ubwirwa n'iki ko atari igihunyira cyakataye? Fata papiye ni kutwara agacurama ujugunye mu mwobo, ahasigaye usenga Imana wikomereze uve mu bwoba. Rero iyo duhagararanye na Yesu tunesha ingamba zose, kuko yaranesheje arangira atubwira ngo namwe nimujye imbere mugende munesha kuko turi kumwe. Imana ibahe umugisha. Hanyuma nimusenga mubyibuke, nujya kuryama nijoro urugo rwawe ujye usaba Imana uyibwire ngo Mana uru rugo rwanjye rutwikiriza igicu cy'umwuka. Igicu cy'umwuka, mwibuka Abayisiraheli bari mu ngando yabo, Igicu cy'Uwiteka cyagendanaga nabo. Noneho Balamu araza aje kubavuma, arahagarara bitegereza, abona igicu, abwira Baraki, turabizi Baraki, ntabwo ntutinyuke, ntupime ahari kiriya gicu, nutera umuvumo uragaruka hano, kuko kiriya gicu cyihishemo Imana. Jya uhamagara igicu cy'umwuka gitwikire urugo rwawe, kuko iyo umwuka amanutse azana na isikoti z'abamarayika. Nugenda mu nzira uhamagara igicu cy'umwuka kigutwikira aho ugenda. Hari abantu babwira ngo ugiye ngo nditwikiriza amaraso ya Yesu, nkavuga nti amaraso ya Yesu ntabwo amaraso ya Yesu ashinzwe protection, ashinzwe purification. Ariko iyo amaraso ya Yesu akuriho ukagendana na Yesu by'ukuri, Imana iravuga ngo okay, uriya niho yagarukiye, reka muhe protection kuko ni umwana wanjye. Ariko gendana n'igicu cy'umwuka, kuko kiriya gicu cyagendanaga n'Abayisirayeli n'icyo Imana yabaga yicayemo. Kandi Yesu yaratubwiye ngo nzabashyiraho ikimenyetso cy'umwuka, ngo yadushyizeho ikimenyetso ari cyo Mwuka Wera, ngo ni nayo ingwate y'ibyo tuzaragwa byose. Jya ugendera muri icyo gicu. Nzabikibigisha undi munsi. Kiriya gicu ndagikunda, kuko iyo kigutwikiriye ukavuga ngo Mwuka Wera ujye umpa kumva biciye mu gicu, wumva n'ibyo abantu batakubwiye, ukabona n'ibyo abantu batakweretse, ukamenya n'ibyo abantu batakwigishije. Ibyo nabyigirijwe na Paulo mu rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto mu gice cya 2, ngo iby'amatwi atigeze yumva, iby'amaso y'umuntu atigeze abona, iby'umutima w'umuntu utigeze utekereza, ngo iby'Imana yabibikiye abayikunda.